Mbere na mbere turishimira uduhigo tubiri twagize muri Tour du Rwanda. Nitwe twenyine twajyanye na buri muntu wese wagize intsinzi wagiye kuri podium. Yajyanaga n'urabyo rwa Bella Flowers. Icya kabiri nitwe twenyine twabashije guhemba umukinnyi watwaye Tour de France enye ariwe Chris Froome. Ni ibintu byo kwishimirwa kuko nitwe twenyine twagize ako gahigo. Promotion yabaye ahangaha yari ku rwego rushimishije. Indabyo zacu mwarazibonye ahantu hose abantu baratwishimiye mu buryo bushimishije. Feedback twagiye tubona hari abakiriya bamwe batubwiye yuko indabyo zacu zibagora kuboneka cyane cyane mu ntara by'umwihariko nka Karongi nta mufatanyabikorwa twari dufite. Ariko turabamenyesha yuko mbere yuko ukwezi kurangira turaba twageze mu ntara hose. Tugiye gukomerezaho nubwo turanje tudi Rwanda dusura intara zose tureba abafatanya bikorwa bacu bariyo naho tutabafite tugomba kubashaka. Hari ubwoko bune bushya bw'amaroza twenda gushyira hanze ariko riracyari ibanga ntago twababwira amabara ayariyo ariko turateganya kuyashyira hanze nko mu mezi atarenza abiri. Murakoze.